Summer Voice Battle 2020. My Talent, My Business, sponsored by Coffee Sound Music. Voice battle, Masa Panda, Comedy Trap, Comedy Masa Panda. Ndi umunyarwanda, isoko ituranga agaciro kanjye. Ndi umunyarwanda, mfite ishema ryo kuba mvuka i Rwanda. Ndi umunyarwanda, isoko ituranga agaciro kanjye. Ndi umunyarwanda, mfite ishema ryo kuba mvuka i Rwanda. Ndi umunyarwanda, uri umunyarwanda. Ndi umunyarwanda, nawe uri umunyarwanda. Masa ngarutse nkwibwira intore yo ku rugerero, idakangwa nabo bose bagenda bashaka kumumenyera. Rutagara ndetse Rusera, aho ho niho yibera, kuko abamushaka bose bahamusanga, akabihera uburere. Ukava mu buyobe ugashaka izomere, ukava mu buyobe bwo gukorakora ugakorana n'abakora, kandi ugaturuka i Rwanda, i Rwanda rwa gihanga rudakangwa n'amahanga, kuko rwo rwifitiyemo ingenzi. No mu ishyamba ry'inzitane tuhanyura turi guseka, kuko ibyo ntibidukanga, tuhaca nk'abagenda mu mihanda. Aho tuva turatuza, turatera ntiduterwa, na Nyagasani uturinda yirirwa ahandi agataha i Rwanda. Twese nk'abanyarwanda tuzirana n'umwanda. Buri wa gatandatu dufata amasuka tukagana ku miganda, tugaharura imihanda tutibagiwe n'inganda. Ibyo byose ni mu Rwanda, utakeka ko njye mvuka mu mahanga. Kigali yabaye amahanga, dufite imihanda n'inganda, abakire b'ingagari bamenamo inote, tubona imari. Ndi umunyarwanda, isoko ituranga agaciro kanjye. Ndi umunyarwanda, mfite ishema ryo kuba mvuka i Rwanda. Ndi umunyarwanda, isoko ituranga agaciro kanjye. Ndi umunyarwanda, mfite ishema ryo kuba mvuka i Rwanda. Ndi umunyarwanda, ndi umunyarwanda, ndi umunyarwanda, nawe uri umunyarwanda. Iwacu mu Rwanda, Rwanda nziza, iwacu mu Rwanda, Rwanda rw'abahanga, iwacu mu Rwanda, Rwanda nziza, iwacu mu Rwanda, Rwanda uteye neza.